Imirasire STV isoko y'ibyishimo. Reka nongere ngushimire wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire STV, ndetse no dukurikira mu bundi buryo, haba kudushakisha kuri YouTube cyangwa se gukanda ku marinki, haba kuri WhatsApp, Facebook ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga, ariko mwese mukaba mukunda inkuru tugenda tubagezaho buri munsi. Niba warakunze inkuru Urukundo Nyarukundo season ya mbere, Agahinda Kadashira, Urukundo Rudashira, Igikomere Kitazibagirana ndetse n'izindi nkuru twabagejejeho, iyi nkuru Urukundo Nyarukundo Uko Ubuzima Bwacu Bwahindutse Umwanda season ya kabiri ntizagucike ni nziza. Nanakubwira ko kugira ngo ujye ubona inkuru nshya tukugezaho ari ukuba warakanze kuri subscribe. Reba hano hasi urabona akabuto kanditseho subscribe, ukandeho. Urabona n'akarango k'inzogera kaza, ugakandeho kugira ngo buruko dushyizeho inkuru uzajye uhita wakira ubutumwa. Reka nkubwire kandi ko dufite indi channel ya YouTube dutambutsaho inkuru zacu yitwa Impano STV. Reba hano hasi muri description urabona linki kugeza kuri iyo channel, ukandeho naho ukandeho subscribe. Nanaraboneraho kubashimira uburyo mukomeza kudukurikira buri munsi. Tunasaba tubinginga ko nyuma yo kumva inkuru mwajya munakanda kuri like, share ndetse na comment, mukaduha igitekerezo ubundi mukaba mutubaye hafi mu buryo bwose. Reka nkubwire ko dufite groupe ya WhatsApp aho tuganirira. Ushaka kujyamo wareba hano hasi ugakandaho muri description y'ubundi kinjira muri groupe. Reka rero nkureke wumve ibyakurikiyeho kuri iyi nkuru Urukundo Nyarukundo uko byaje kugenda nyuma. Ako kanya nkimara kuva muri parikingi ngenda mbungabunga mu kibuga, byumvikane ko byahuriranye n'abasirikare bari baje kureba iyo modoka impamvu irimo gusona. Ako kanya ngiye kubona mbona bose bampurijemo hagati, ari igitero cy'abasirikare bagera muri 15. Bose bantunze iminwa y'imbunda zabo, bansaba kumanika amaboko vuba vuba ngapfukama hasi, ubundi bakamfata nk'abasobanurira uwo ndiwe, kandi byaba byiza nkuremo ingofero ndetse na rinete n'uwo mupira ngahishura isura hakibona, kuko n'intusha gatoya barahita bandangiza. Abasirikare bamaze kumbwira gutyo mpita mpagarara ako kanya, kuko iyo nibeshya ngatera indi ntambwe nari kuba ngaragaje ko ndi ikihebe, bityo nkaba nari naje kubatera ndetse no kubaneka. Ako kanya umusirikare umwe ahita abwira bagenzi be ko hagira bajya muri parikingi gusuzuma ko nta bisasu nateze munsi y'imodoka, babitegure hakiri kare bitarabaturikana. Mita numva urwego ibintu byanjye bigezeho, kuko ndi gutekerezwa nk'ikihebe kandi nibereye aho ngaho mu buryo bwo gutabara abantu banjye gusa. Numva ikintu kimeze nk'intimba y'agahinda kiramfashe mu mutima, ariko nubwo bari bambwiye gukuramo ingofero na rinete ndetse n'umupira mu mutwe, ayo makosa ntago nari kuyakora, kuko isura yanjye kuyishyira hanze byari kuba ari bibi cyane. Nubwo Ariete na Castro bari bamaze kuyimenya, ariko aho ngaho ho ntago nari kubikora, byumvikane ko nabasuzuguye. Ako kanya nagiye kubona mbona General Dimonde ndetse na General Harris basohotse muri cya cyumba bari binjiyemo, bari kumwe na Adera ndetse ubona ko bamusohoye, bigaragara ko basanze arimo nta kibazo cye. Ako kanya Adera mukurebaho turi mbona ari ikanze, kuko yarabonye ko bamfashe, ariko Adera ahitamera nkaho nta kibazo gihari. Ubundi akomeza kwiganirira na Edmonde na Harris bisanzwe, bigaragara ko atagomba kuvanaho icyizere bari bamuhaye akaza kundwanira cyangwa se akerekana ko hari ahantu tuziranye. Muri uko kuganira natangiye kubona batangiye kuza bagana aho ndi, mpita mbona ko n'inkuru ikosa nkareka abajenerali bombi bakagera aho ngaho, araba ari ikibazo kubera ko bo nshobora kurwana n'iyo ngerageza kubikora. Abasirikare ariko bo babonye ngiye kubasatira bashobora kwivanaho icyasha cyo gutakaza imbaraga zabo, ubundi bagahita bandasa, cyane ko imbunda zabo ntoya bazigendana mu mifuka yabo. Nuko muri uko kuza kwabaho ngaho bihurirana n'uko umusirikare umwe yarari kuzaho nari maze gupfukama ashaka kumfata ngo njyane bajye kumpata ibibazo mbasa bampa ubusobanuro. Nshungana n'uko uwo musirikare angezeho ariko ari ibiganza nari manitse amaboko ubundi akingeraho mpita mukubita ingumi yo mu rubavu. Umusirikare agerageje gukwepa asanga yakererewe, akirimo gutaka nahise mufata umunigo. Igice cy'imbere nkerekeza kuri bagenzi be, ariko nanjye musaba nshaka ko namubona n'imbunda byibura nshaka cyangwa se ikindi kintu. Ako kanya mu kumusaka nsanga umusirikare nta kintu afite, agahinda karanyica kuko nahise numva ko nkoze ishyano, kuko nta kintu cyo kubakangisha nari mfite.
uretse kuba gusa batarandasa mfite mugenzi wabo, ariko yari ay'ubusa kuko inyuma yanjye hari hari abandi basirikari. Ariko nanone burya abasirikare ntago bapfa kurasisha isasu ryabo, nta burenganzira bakuye hejuru, ari nayo mpamvu batahise bandasa. Mpita mfatiraho ayo mahirwe yo kuba natangira gukubita uwo musirikare nari mfashe umunigo, ariko nawe ntago yaranyoroheye kuko inkokora nanjye yari ari kunkubita zari zimaze kundembya. Ariko ntago nari kumurekura kuko byari kuba bindangiriyeho. Ako kanya nakomeje gukwepa izo nkokora ari nako nanjye mukubita ingumi zo mu mbavu nkoresheje ukuboko kw'ukumoso, kuko nari namufatishije ukuryo kugira ngo atancika. Nuko abandi basirikare batangira kuza banyataka, umurwano utangira gutyo, ndetse aho ngaho haba ibisibaniro ry'ingumi, imigeri, amavi n'inkokora, ndetse kuri iyo nshuro tukavangamo n'imitwe. Abasirikare bari benshi cyane bakankubita nanjye mbakubita, ariko igipfunsi cyanjye muri iyo minsi cyari gikomeye cyane, ku buryo harabona kubitaga bakabanza kujya kubyumvira ku ruhande. Abasirikare tukarwana haba isibaniro gusa, ariko ndi kurwana akaba ari nako ndi kureba ku ruhande aho General Edmond na Harris bari kumwe na Adela barimo kuganira bisanzwe. Bigaragara ko barimo kureba neza uko ndi kurwana. Ikirenze nibyo umukuru wa SRSS we ubwe ariwe Harris yarafite kamera arimo gufotora, bigaragara ko uwo murwano nawo ashaka kuwugereranya n'uwo narwaniye iri mota. Yabona ko ari kimwe agahita amenya ko ndi wa musore n'ubundi wacikishijwe na Henry, agakomeza nashaka impamvu ndwana nka papa wanjye ari kimwe makabi. Nanjye muri uko kurwana nubwo intege zatangiye gucika, narwanye nta kindi ndambirijeho kuko nahishaga isura yanjye mu buryo bwose. Abasirikare nabo kuko narindi kuba kubita bagahita bahamya ko ndi umutasi wo mu kindi gihugu cyangwa se wikorera ku giti cye, bazaga kunyataka bashaka kunkuramo ingofero ngo barebe isura byibura y'umuntu urimo kubakubita. Ako kanya kuko bari benshi nanjye natangiye kunanirwa. Aho akaba ari ryo tandukaniro nari mfite hagati yanjye na papa wanjye ari kimwe makabe, kuko we niyo yatakagwa n'abagabo 200 yananirwaga ageze ku mugabo byibura w'190, ariko njye nari ntangiye kunanirwa ku bagabo 15. Nuko mu kurwana nkomeza guhanga amaso hari Adela, nkabibona ko yashatse uko yakwitandukanya nanjye mu buryo bwo kwirinda no kuturinda twese. Ako kanya mbona Adela atangiye gusezera kuri General Harris na Edmond, biranarenga atangira kundenga harenga iyo ntambara arimo guhisha amaso nk'umuntu uri kugaragaza ko atashye kubera ko adashaka kureba iyo mirwano y'abagabo. Akaba ari cyo kintu ashukishije Edmond na Harris. Nuko Adela mu kugenda nanjye nza kumukurikiza amaso, ari naho naje kurangarira gatoya umusirikare umwe akankubita inkokora yo kugahanga hafi n'ijisho, nkumva ubwenge bwanjye buratakaye. Ariko ngiye kugera hasi mu buryo bwo kugwa nihagararaho, nshinga ivi rimwe ukuboko kw'iburyo ngufatisha hasi, ukundi kuguru kuguma gushinze ikirenge, ndetse ukuboko kwako kw'ukumoso gukomeza kugufata ku ivi. Mpita numva ngize imbaraga nyinshi cyane kuko Adela yari amaze kunkuraho amaboko, kandi ntago nari gutuma tumenyekana ko turi kumwe, kuko byari gutuma abaharisi babyivangamo ugasanga babijemo, kandi bari bizeye ko abasirikari babo barankubita. Adela yamaze kurenga, mpita mbona ko nintikura aho hantu adashobora kuza kuhankura. Nuko ndarwana abasirikare 15 ndabakubita, ariko nari nazahaye. Ngiye kubona mbona Harisi na Edmond bikanzemo ndetse bagira ubwoba, ku buryo batangiye kuza bansatira, bigaragara ko bagiye kunyikubitira kandi bakankubita nabi cyane. Nanjye cya gitinyiro cyo kuba ari abajenerali bitandukanye nuko abona kubitaga, amapeti yabo yari ari hasi y'aba Harisi, numva ubwoba buraje. Ndetse muri uko kugira ubwoba numva intege ziracitse, mpita numva ko ninibeshya byonyine ngataka jenerali ari cyangwa nkataka jenerali ari cyaha kirabakingiyeho bakamfunga no kunkatira. Ikirenze nibyo nkaba ntarwanya jenerali umwe ngo mutsinde, ariko ikibazo noneho bakaba bari babaye babiri. Mpitamo kumanika amaboko ku neza, ariko nanone nza gutekereza imbaraga abantu bose bantakajeho kugera uwo munsi kugira ngo ibikorwa by'abamakabe bizasubire ku murongo. Numva ko ntashobora kuba ikigwari muri ubwo buryo, bityo aho gushyira abamakabe mu kaga n'ubundi bari bakarimo, kandi nkabashyiramo nk'ikigwari, bityo ngiye kuba intwari. Ntangira kuririmba indirimbo mu mutima wanjye, ariko ijwi ridasohoka mvuga nti abamakabe umuryango mwiza, abamakabe umuryango nkunda, abamakabe umuryango wankunze.
wankuye ahakomeye ntago nagutererana. Arikimu Makabe, Adulise Makabe, Jezabela Makabe, Beritoni Makabe, Jonathani Makabe, Matatiasi Makabe, Rebeka Makabe, Charlotte Makabe, namwe ntwari z'abamakabe mwese ndabatakambiye. Mundeberere muri aka kanya, ariko narahiriye ko aho kuba ikigwari kugira ngo nkize amagara yanjye, ahubwo nzaba intwari maze mpfe nk'intwari, akaba ariyo ntwaro yonyine nsigaranye muri aka kanya. Namaze guhimba iyo ndirimbo vuba vuba mu mutima, kuko ntago nari kuyiririmba abantu bose bumva, cyane ko abamakabe wari umuryango ufite amateka kuri General Dimonde ndetse na General Harisi, kuko iyo atabari kimwe Makabe rwose baba bakiri mu ndwanyi z'umutwe wa UG 44. Kandi kirenze nibyo kuri Dimonde, umuvandimwe we Tony niwe wari uyoboye abamakabe muri icyo gihe, ndetse na Britini umugore we akaba yarayoboye Ratifa Hoteli yiwabo kubera papa wanjye ari kimwe Makabe, kimwe no kuri Harisi kugira ngo amumenye nuko papa yamenye amateka y'umuryango wabo kuva kuri Harisi se, ndetse nuko umuryango wabo wagiye ukurikirana kugera kuri General Harisi. Bityo ndirimba ijambo abamakabe bari kuryumva neza, bagahita batangira kumenya ko nibyo bakekaga ko mfite inyisano na papa wanjye ari kimwe Makabe ari byo. Bityo naririmbiye mu mutima ndetse byonyine kongera kwiyumvisha uburyo ndi umunyamuryango w'abamakabe, numvaga ubushagarira buzamutse mu mubiri wose, mpita numva imbaraga ntazaho zivuye zo gukubita General Harisi ndetse na General Dimonde ntazaho zivuye, mpita mpaguruka neza cyane ubundi baza bansanga, mu kongeraho mfunga ingumi neza cyane ubundi ntegereza ko Dimonde wari imbere yanjye angeraho, ngahitamo kubita inyundo yo mu mutwe yayikwepa neza, ngahitamo kubita iyo mu rubavu, mu gihe harimo kurwana nabyo ngakubita Harisi nawe ubundi bakarangiza kwiyitaho namaze kuvaho kare. Ni nako byagenze, nafunze ingumu ubundi General Dimonde angira imbere. Mu kuyibangura Dimonde we yahise akuramo pistoli ubundi arayintunga. Harisi ahita azahagarara inyuma yanjye, amaza inyuma ye maze aravuga ati wa mwana we ushobora kuburindwa nyakataraboneka, ndetse tukaba twishimiye kongera kukubona bwa kabiri, kuko bwa mbere waduciye muri humye urwarwa n'abo tutazi, none kuri iyi nshuro tukaba tumenye neza ko umutego wacu twateze utuzaniye icyo twashakaga. Rero tugiye kuguha amahitamo, kuko umugore dufite we turamuzi neza ndetse n'umugabo we turamuzi, ariko na n'ubu ntago turamenye icyo barwanira, kuko umugore ari kutubwira ko umugabo we ari wubizi kandi akaba yaramutaye. Ibyo bigakomeza kudushyira mu rujijo cyane, nkibaza Henrik ntarwanira kuri wowe nka kiyoberwa. Ariko kuri iyi nshuro tugufite byo nta kibazo, uraza kubitubwira kuko turakwifitiye wese, ariko byaba byiza uramutse ukurikije amategeko n'amabwiriza ya hano, kuko nawe urabizi ko hano atari mu rugo ngo urinjire unasohoka uko ushaka. Bityo koramo byose utwiyereke witange mu mahoro, kuko ingumi n'umugeri byawe ndetse n'inkokora n'amavino wa mutwe umeze nk'inyundo ya kinubi rwose nubwo bikomeye cyane ntago nzi niba byabasha gusiga isasu kuri iyi nshuro, ndetse nta nakubeshya ngufitiye amatsiko menshi cyane kubera ko nkeneye kumenya uri muntu ki, ndetse hari n'ibibazo byinshi cyane mfite nshaka kukubaza kukeza na kabi. Naho ubundi rwose ntutekereze no kugira ikindi kintu ukora, kuko ntago nzi niba wagishobora. Bityo rero nta mpamvu yo kwiruhiriza ubusa, ahubwo bika imbaraga zawe kuko zifite ikindi kintu zirakumarira muri iri joro. General Harisi amaze kumbwira gutyo mpita numva ko byandangiriyeho, ariko wa murava no kudacika intege nkesha papa wanjye ari kimwe Makabe, ukomeza kundanga ya ndirimbo yo kumuririmbira umuryango w'abamakabe mvuga nti abamakabe umuryango mwiza, abamakabe umuryango nkunda, abamakabe umuryango wankunze, wankuye ahakomeye ntago nagutererana, ari kimwe Makabe, Adulise Makabe, Jezabela Makabe, Beritoni Makabe, Jonathani Makabe, Matatiasi Makabe, Rebeka Makabe, Charlotte Makabe, namwe ntwari z'abamakabe mwese ndabatakambiye, mundeberere muri aka kanya. Nyuma ariko narahiriye ko aho kuba ikigwari kugira ngo nkize amagara yanjye, ahubwo nzaba intwari maze mpfe nk'intwari, akaba ariyo ntwaro yonyine nsigaranye muri aka kanya, ikomeza kundwaniramo mu mutwe wanjye, mpita niyumvamo imbaraga zidasanzwe rwose. Nubwo nari mfite umunaniro ndetse n'ibikomere no kuvunagurika kubera abasirikare bari bankubitaguye, mpita mbona gukwepa iryo sasu rya General Dimonde ari nko gutonora umwumbati.
nuko mukumanika amaboko ngo nitange, ariko ari imibare ndimo gukubara ngo azanyegera ataranashyiramo isasa, ariko n'ubundi nari mbizi ko umuvuduko wo kurishyiramo awufite uruta n'uw'isasu, ariko nta yandi mahitamo nari mfite uretse gupfa nk'intwari ndwana. Nuko mu kugeraho General Edmond ari ahita ashaka gushyiraho imbunda ku ruhande ngo anyambike ipingu, mu kugerageza kurinyambika mpita nkuramo ingume yanjye ngo nyimukubite. Nawe ahita abibona ku muvuduko uhambaye cyane, ubundi ahita afata imbunda byihuse ashyiramo isasi mu buryo nanjye ntabashije kubibona, ndetse ahita anarekura imbarutso. Ariko nanjye nubwo nari mfite imbaraga nkeya mpita nkwepa isasu vuba cyane rishahura hafi n'ijisho, ku buryo hari habuze gato ya ngo rinete zanjye zivemo. Edmond agiye gushyiramo irindi sasu, nagiye kubona mbona inyuma ye umuntu umufatiyeho imbunda. Edmond mu kujya gukurura imbarutso yumva ijwi rimubwira riti, shyira imbunda hasi cyangwa se nta kuzuyaza mpite nguturikirizaho isasu mu bwonko. Namaze kumva uwo muntu arimo kubwira Edmond gutyo ndikanga, nibaza uwo muntu ahantu aturutse ndetse n'uburyo ashyize imbunda kuri General Edmond, kandi nyuma ye hari General Harris bigaragara ko gukora icyo gikorwa agikoze mu buhubutsi bwinshi cyane, kubera ko amarangamutima kuko nari maze kubibona bisobanuye ko niyo Edmond yari gushyira imbunda hasi Harris arahitamo rasa byisumbuyeho. N'abasirikare barimo kubyuka hari harimo kwikanga, rya shyaka rya gisirikare rikaba ritatuma babona abajenerale babo barimo kuraswa ngo babyemere kandi bashinzwe kubarinda. Nuko nkomeza kugira intimba y'agahinda ndetse no kubabazwa n'urupfu twembi tugiye gupfa. Nyuma yo kureba neza nkamwitegereza nkabona uwo muntu nta wundi utari umukobwa wakoraga byose kubera urukunda nkunda ari wa Dera.